amahoro umuturanyi wawe niyo mahirwe yawe umuturanyi wawe ariho neza nawe uriho ubuzima nabanagamo na Françoise bwari bubi kubera ko twahoraga duhanganye dupfa nako n'ubusa n'inkoko twarayipfaga iyo yabaga igeze iyo mbere kugura byumva ntabwo nororaga ubundi icyo gihe ahanini niyo nororaga nabwo nzi ko mbifunga nawe icyayo kaba gifunga kikaguma iwe twahurira mu nzira ubwo twahitaga tunahangana akenshi nkanywa n'inzoga mbega kugira ngo duhure tube twanakwicana simbizi sinzi ukuntu byonyine no kurebana numvaga ari nk'icyaha sharike yajyaga asa nk'unyenzaho akashaka nko kumbwira nabi nanjye nkarakara ariko ko ndi mukuru hagiye nabyihanganiraga kujya w'umutima n'ubundi wahoraga umbwira uti undi wabiretse nubireka se we ntabireke bizakumarira iki nibwo rero haje amahugurwa turahugurwa nawe nza kumenya ko ari guhugurwa twahugurwaga ibyiciro naho aza kumbwira ati amahugurwa nagiyemo wagiyemo ati wowe bakubazaga bavugaga ibiki igihe navugaga ku by'amakimbirane yanjye nawe ariko ngewe ahanini ndareba nkabona nta n'icyo tunapfa ubundi buriya twakagombye kubana neza ibyabaye tukabyibagirwa nyuma tuvuye amahugurwa ntabwo arongera kumuka nkanjye sinyimurakarira niko arakana nakoze ukwe kaba wanjye abuzukuru wanjye nawe baba hano nta kibazo dufitanye impinduka ni uko tutavuganaga ubundi ntagera iwe ko araza akaza hano nanjye nkajya iwe yaba afite ikintu cyo kunywa nkajyayo ntaba ngafite hano nanjye bakaza tugasangira nta kibazo ubuzima bugakomeza gutyo impinduka zo zarabaye ndende